nyakubahwa rubyiruko rwacu rwa AEG na GAEG ndabashuhuje kandi mbaha ikaze mu karere kacu ka Bugesera. Ndabashimira igikorwa cyiza mwatangije, igikorwa cyiswe AEG GAEG Week, cy'ibikorwa by'ukwezi kubanziriza icyumweru cy'icyunamo. Igikorwa cyiza kuko giha abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi gukomeza kugira icyizere cyo kubaho. Ni igikorwa cy'indashyikirwa. Buriya abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi muzi ko hari abageze mu myaka ikuze. Iyo rero mukoze igikorwa nk'iki barushaho kugira icyizere. Iyo babonye bafite imbaga y'abana beza nk'amwe bafite ingufu bumva nta n'icyabanyeganyiza. Igikorwa turimo twakise AEG GAEG Week. AEG umuryango w'abanyeshuri barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Nagira ngo twibukiranye yuko Jenoside yakorewe Abatutsi no muri aka karere yakagezemo kandi ikaba yarahitanye imbaga y'Abatutsi benshi cyane. Uyu mwaka rero naho turateganya kubaka amazu tugafasha abatishoboye, tukibuka, tugasukura inzibutso, tugakora n'ibindi bikorwa bigamije kutwinjiza mu gihe cyo kwibuka neza. Reka ni kuvuga byinshi n'abandi nabo baraza kumfasha. Gusa icyo narigamije kubabwira ni uko tugiye kwibuka, tugiye kwinjira mu gihe cyo kwibuka. Ndabasaba yuko tuzirikana yuko kwibuka ari ngombwa, ni ingenzi. Iyo twibutse tuba duhanira yuko Jenoside itazongera kubaho ukundi, tukaba turimo dutegurira igihugu cyiza urubyaro rwacu cyangwa se tuzabyara kugira ngo bazabe heza kandi bishime. Murakoze rero, mugire amahoro y'Imana. Abayobozi b'akarere, abayobozi mwese muri hano, abanyamuryango ba AEG na GAEG ndetse n'abaturage b'akarere ka Bugesera twaje tugana uyu munsi. Mu kanya tumaze kubabwira ibikorwa tugamije n'icyo twifuza ko igihugu cyabibonamo, twifuje gutangira ibikorwa ku munsi w'umurimo, aho abantu benshi bari mu mirimo kugira ngo twereke igihugu yuko tutagikorera muri weekend gusa. Ikindi kiyongereyeho, umwaka ushize twavugaga ko twujuje imyaka y'ubukure yo gukora imirimo igihugu cyadusaba yose. Rero noneho ntabwo tukiri abana, kuko kuri 21 umubyeyi bavuga ngo ese abana barashoboye. Barabishoboye kandi twiyemeje ko tuzakomeza kubikora kuzageza igihe ibyiza bizaba. Turi abantu bafite amaboko, dufite ibitekerezo, dufite n'ubushobozi. Ntabwo turi abatishoboye. Twarasindagijwe, igihugu cyatureze, natwe igihe kirageze ngo tukiture. Uko kukitura ni ibi bikorwa muzabona. Ibikorwa by'inyuma y'amaboko ni ibikorwa birimo ingengo y'imari. Ibyo byose bizava muri twebwe kuko igihugu cyarabiduhaye. Nagira ngo nsabe umubyeyi Kayitesi turi kumwe hano yigire imbere maze tugire ibyo tuvuga. Tugiye kubanza kubaka ikiraro, dusane iriya nzu, niturangiza uzabona inka nziza y'imvange. Tugirire neza, tuzakomeza tugusure kandi abo bose barahana abana.
reka nanone bashimire uruhare mugira mu kubaka urwanda ariko no mu guhangana n'ababisha bateye amateka mabi. Mbashimire ku nshuro ya gatatu mbashimiraho sindi burambirane cyane. Ni igikorwa nk'iki cyo kureba ababyeyi nk'aba aya marorero rwa jenoside yahemukiye akabasigara inshike mukongera mukabubaka bakabona ko buriya bicanyi baribeshye bishe benshi ariko ba bandi benshi bishe ni nk'uko ubu ngubu hari abandi benshi barwanya ubwo bubi bwabo. Kongera rero gusubiza ubuzima abantu bari barihebye bumvaga ko bibarangiriyeho bakaba bikorerwa n'abari abana muri jenoside aba benshi hano bari bafite imyaka 2, 3, 5 amezi nubwo n'ababyeyi bubatse ingo. Kongera rero kwibuka aba babyeyi ni ikintu gikomeye rwose, muzabikomeze nako muzanabikomeza simbishidikanyaho, ni ikintu gikomeye cyane kandi kibaha icyizere. Hari indiro icyo gihe ariko uko nakomeje kuganira n'ababyeyi n'abandi banduta hari amateka y'igihugu cyacu twanyuzemo babashe gusangiza ariyo mpamvu nanjye byanteye ishema yo kuba nanjye nagaragara mu bikorwa nk'ibi ngibi byo gufasha abarokotse kuko nubwo ntari impara ariko nanjye numva ko hari icyo nkwiye gukora. Rero ibi bikorwa icyo bidufasha kubaka igihugu cyacu, bidufasha kurema icyizere mu babyeyi bacu kuko cyane cyane tugenda mu gihugu cyose dusura incike, tuzubakira, tuzisanira. Narindi hanze numvaga ukwa kane kugeze ndi hanze mvuga nti Imana none ubu nzajya he koko. Buri gihe kunyagira nkubite w'agahinda nkubite kunyagirwa nkubi mbese numvaga sinze ahantu ndi ariko banyubakiye inzu bagiye kuyuzuza bampaye inka. Mana yanjye mfite ibyishimo sinzi uko nabibabwira birenze nishimye cyane kuko nabonaga ibi bitazashoboka. Abo bana rero uri muri ARG ndabashimira cyane, mfurije imigisha y'ababyeyi rwose bazakomeze batere imbere basakare hose bagumye barebe imfubyi n'abapfakazi bagumye badufashe ubu natwe tubareba twumva tutari twenyine.